Bakunzi b'ukuri mbona tubahaye ikaze mu biganiro byacu ndetse tunabasuhuza muherereye mande n'imande tunabashimiye mwese mwakoze subscribe nawe utarayikora uyu niwo mwanya mwiza ngo uyikore ubu ni ibiganiro byiza ukuri mbona tukugezaho uyu mu mwanya rero dufite umutumirwa n'umutumirwa w'umuhanga cyane n'umutumirwa nge nemera nifuje kuganira nawe tugiye gutangira atwibwira cyane ko benshi tumuzi ngiye muzi nka Karasira ariko se we hari imvugo ye atangira kuyibwiramo abakunzi be tugwaye ikaze Murakoze munyamakuru ni Karasira Aimable uzaramba iyo niyo mazina yanjye mu buhanzi nakoresheje izina ntakunze ariko ryari ngombwa ko ndikoresha nakoresheje izina nakoreshaga nako ubu ntabwo ndikoresha ubu nkoresha Karasira Aimable ariko mbere hari iryo bitaga Professor Niga niryo abantu bari banziho ibyo bintu byaje ari nko gusa nk'utanga ubwega kubera yuko mu byukuri nari amateka mabi nari naragize amateka ashingiye yuko mu rugo ba hari umuryango igice cy'umuryango kimwe kishwe cyane cyane kwa data hafi ya bose bazize genocide yakorewe abatutsi ariko bamwe mu basigaye barimo famille directe nabo bagenda muri ibi bitwa kwitiranya neza neza ni nk'ibyo kizitaririmba ngo urugomo no kwihorera byaranze byakurikiye nyuma y'94 abo bantu rero nibo bakomeje kungendaho bampimba amazina baturiya n'umwana wa Bucyana baturiya n'umwana wa Karamira biba ngombwa yuko genza mu muziki nk'uri gutanga ubwega nk'uri gutanga ibisobanuro genza nisobanura nti nitwa navuga ni mvuga Karasira biravuga koko nka Karamira ndavuga nti kuko data witwa Karasira Karaveri nkaba mvukano bita irwaniro imwendo ahantu bita mu rugerero rwaniro ni umurenge umwendo nakagari rugerero ni numudugutu nuko rero ntangira abantu babikunze ntangira ku ndirimbo yitwa mureke kunyitiranya urumva ko iyo ndirimbo navugaga yaruvuye aho ntiyagira abantu banyitiranya n'undi muntu nkuri indirimbo yindi nziza yanyuza abantu cyane ndabiza abantu benshi barekundaga yitwa shikarete iyo shikarete aha wenda abantu batabize icyo nayisobanura nuko shikarete bishaka kuvuga ni shingam nakantu barya kaba karimo isukari ariko isukari ntago igumamo bakakarya isukari yashiramo abana bo harana bakomeka ku rukuta cyangwa ubundi bakagacira so iyo bagaciriye rero niyo shikarete navugaga nibwo buzima turimo ntugasanga abantu baragufita mu byiza bagushakamo mu nyungu nyinshi bagukeneyemo bagukeneye uri umukozi wa leta uri gukora batangiye baguca y'ubwizigamire ayiki nyamara ifaranga rikagenda ritagaciro batazirikana neza batarokonesa batari kugana izinga ibintu byiza wagiye ukora noneho uko iminsi igenda ishira ukazajya kubona kabona umuntu icyo bamushakagamo ikirangiye bamuteye ishoti ntibanamuhaye n'amafaranga yo kugira ubwo rero ngayo muri make nguwo Karasira w'umuhanzi nkaba ndi umukozi wa leta ariko sinkunze kuvuga akazi nkora kuko kenshi hari igihe babimbaza ngo nagiye kubavugira hano mba nivugira ku giti cyanjye ngayo muri make ya nanjye nkuza Professor Niga uririmba iyo ndirimbo nanayikundaga yitwa ngo nishikarete ariko waje kuva mu muziki gute byaje kugenda bite se wasanze atari impano yawe cyangwa se waravuze utirika aka kazi ka leta ntago nagafatanya no guhanga ha na rimwe nigeze mva mu muziki n'ubu ngubu hari indirimbo hafi nasohoye yitwa abamutsi mvuga ngo abamutsi bubu ni imizindaro abamutsi bubu ni vuvuzera vuvuzera zabanya kubahwa vuvuzera zivuga vuvuzera zabanya kubahwa vuvuzera zicinya inkuru ibintu nk'ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo gihe ntabwo nigeze mva mu muziki ahubwo ikintu cyabaye hajemo icyo bita munyangire ama radio nagendaga nuva natangiye nohereza umuziki abantu bakagenda bagira amatsiko batese uyu muntu bitebyera umuntu uzajye muri mureke kunyitiranya iyo ntibanashikareti kwiryoshye shyiraho n'indi yitwa carte rouge bati noneho arabikoze pe carte rouge nuva ni nka karito itukura duha abantu bakora nabi mu mico ya kimuntu abarya ruswa abagira abakora ibintu mbega bitumvikana bose ariko nyuma abantu batangiye ko ntangiye kuririmba nk'ubutumwa bwo kwa nyamuzinda
indirimbo nifuza gukora muri iyi minsi kandi nifuza ko abadiaspora bankurikira bazamfasha ariko cyane ndababwira iyo bazamfasha yo indaje ishinga muri ubutumwa bwo kwa Nyamuzinda naravuga ngo Nyamuzinda amayubutumwa basogokuruza barataka banyogokuruza bakarira bahangayikishijwe nibyo tubamo habwirwa benshi yakumva bene yo simwese simwese arabo bireba na ruzungu nta gakondo na gatogo nta sugi nta manzi ibyo manzi n'ibihumura memukenda muke amasi ya rusauzi cece cyenda muke no kuniti zize twize ibisakuzo umwe muri ibivugo iyo ndirimbo amaze kuyikora abantu batangira kumbonamo cyane yuko naba ngiye mu bintu bya politique ariko politique ubwayo ngiye uko nyifata nk'umupira hari abantu uzasanga kuri radio 10 radio city radio hehe bakubwira ko ari abasesenguzi b'umupira kandi bamubwira ngo muhe umupira atere n'amajongere atere amanota nangahe ntashobora kuba yatera umupira ngiye politike nyikunda nk'uyikurikira nkakunda abakinnyi bayo ikintu bayitwaramo nkakurikira amakuru yayo ariko ngiye ntago ndo umunya politike aho rero niho abantu batangiye kubyibaza abantu bangira icyo nakwita ishyamba mu nyangire amaradiyo yose bategeka kutajya akina indirimbo zanjye ariko na nubu indirimbo zanjye rwose zirasohoka gusa icyo nahinduyeyo ni injyana bita rap cyangwa hip hop usanga ari injyana kenshi iyo bashatse kugira icyo bagushinja bagushinja ibyo byabwenge bagushinja uburara naravuze nerekana ishyirire muri za reggae za zouk rock and roll arizo ndirimbo ubu ariyo njyana ubu niyemeje kuzajya nkora kandi bifite amanuza make ibifite n'amagambo make ku buryo kwimemoriza biroroha Karasira mbwiye uti ngiye bambonye wenda muri politike njya nibaza cyane ni kubera iki ibiganiro byawe byinshi bishingiye wenda kuri politike kandi koko uratubwiye uti njye ntabwo ndi umunyapolitike ni ukubera iki udakora ibiganiro nk'ibi bindi bisanzwe tubona bya showbiz cyangwa se bya sinema ibintu nk'ibyo ngibyo by'imyidagaduro ibyo ngibyo biterwa na etikete hari etikete umuntu aba afite nk'ubu ngubu jyewe ushoboye no gufata ibyo papa Sava yakinnye kandi papa Sava ni umuntu nubaha cyane ukabishyira ku kuri mbona abantu baravuga bati no ibyo twiyatandaga ntago ari ibi ngibi uzanye wa musaza ujye uvuga ngo samusange niba samusundi uwo nguwo uramutse umuzanye kwa Karasira ahita bavuga ati ah ntago ari ibyo twari tugutegerejeho twebwe tugutegerejeho kutubwira amakuru ari kuwa ajyanye n'ibintu by'ubutegetsi ajyanye nuko umuntu politiki imeze ikindi kandi impamvu abantu bambona muri politiki cyane nuko iyo mvuze nk'inkuru zisa nk'izijyanye na politiki ngiye vuga ukuri kumvuye ku mutima mu gihe benshi muri politiki abantu benshi ukuri bakoresha ukuri bahakishwa kuruta ukuri kuvuye ku mutima wabo aho rero niho jyewe ntandukanira n'abandi ugasanga niba mvuze ku kintu cya politike niba ngiye kuvuga ku ngingo y'iyi runaka irashishikaza abantu benshi cyane baba bo mu Rwanda baba ba diaspora ko baravuga ati ni wa mugabo utajya uripfana kandi uvugira ibiri ku mutima we ntago banzi rero mu bintu byo bya showbiz ntago banzi mu bintu by'urwenya ntago banzi mu bintu by'udukoryo ibyo rwose nanabiburiye naye ubwanjye numva aribyo bamenyamo kuko bitanga amahoro ariko byaranze barambwira bati njye no gufasha abantu nabyo ubwabo bakabyanga ngo aha ugiye gufasha se ngo ntihari za kuruwa ruje ngo ntihari za karitasi urajye gufasha ufasha iki ngo tubwire amakuru y'ukuntu politiki imeze tubwire amakuru y'ukuntu gavana ubu baherutse kumusezerera tubwire amakuru y'ukuntu kanaka yari umutungo bakaba yagiye kwitaba ribu n'icyo bankeneye ko basuko ninyavuga ndayavuga ari ukuri kudafite umukungugu ndayavuga ari kwa kuri nyako atari kwa kuri ko guhakishwa ngo usange ngo ibintu byose ni byiza kandi usingiza nkaho turi mu kiriziya nkaho twese tugomba kuvuga dawe uri mu ijuru imwe ngo kuko bimeze ese karasi nkawe iyo ukora ibiganiro nkabiriya uba wumva wenda cyane kumbwiye ati ngiyewe mvuga ukuri cyane nkunda gukurikira ibiganiro wenda ukora nkabona comments zibari nyinshi cyane bagenda batanga abantu batandukanye ntiyari igihe wenda ujye uvuga ati ese ibi bintu ntangaza ntangaruka runaka bishobora kuba byangiraho ubundi umuntu muzima keretse wenda nk'umuntu unywa ibiyobyabwenge cyangwa umuntu wasaze mu mutwe
akantu k'ubwoba karaza mu muntu ariko kongera ukigarukaho. Njye hari umugani nkunda kubwira abantu, hari Imana imwe iruhuko ridashira, ni umuntu we n'inshuti yanjye twiganaga wajyaga yinyobinganiriza biri mu Gifaransa, aravuga ngo kie ne pour être pandi jamais no sera noyé, vuga ngo umuntu waremewe kubohwa kugishyirwa mu kiziriko nta na rimwe ashobora kuruhama mu mazi, umujugunye mu mazi amazi burya yamuruka n'ingona yamuruka. Njye rero nubwo mbafite ubwoba nemera yuko ari cyo abantu bagenewe gukora, nkavuga nti ibyo ari byo byose hari cyo wagenewe gukora na nyamunsi cyo bita deste, hari cyo wagenewe navuga ibi ko hariho ubwoba harimo nko gupfa ibyo bijya bibaho, ariko wajya kureba ugasanga hari n'abandi bapfa kandi atari uko bagize icyo bavuga, niba ari ukujya gufungwa ugasanga hari n'abandi bafunzwe kandi nta kandi uwo muntu wafunzwe wenda atagize n'ijambo na rimwe avuga. Ikindi kintu buriya muri genocide yakorewe abatutsi niho hanyigishijemo ibintu byinshi, harimo abantu bazitse ubusabe benshi pe ngira ngo ni miliyoni uko babivuga yenda kugeraho cyangwa 200,000 dutere ku bya UN, ariko nk'iyufashe nk'abatutsi babaga za bisesero bagiye bicwa, bamwe bakicwa na nabi, bamwe bakabafomuza abagore bafite abana munda batwite bakabafomuza, abandi bakabataba baba abandi bagafata impinja bakazishyira mu masekuru bagacoca. Uribaza ute se bari yabo bazize iki ko bapfuye urupfu rubi ko nta n'ijambo na rimwe bavugaga? Yego kuko harimo bamwe babagamo ayibyitso nabyo giye mvuga ukuri uko nkuzi, ibyo byo nzi ko harimo bamwe bakoranaga na FPL yo bakadre, abo wenda bo byari gufatwa nk'abanzi bafatiwe ku rugamba nkuko n'ubu abahafatwa abanzi aba muri FLN abafatwa ba FDL, kuko byo byari ku byari urugamba bararwanaga, ariko hari abo bitiriye icyaha nta cyana kimwe bafite bicukurwa gashinyaguro nta jambo na rimwe bigeze bavuga, nta kinyamakuru banditsemo, nta microphone nk'iyi bigeze bavuga. Nkanswe rero ngiye kumfata ukambamba ku musaraba ukantwika navuga nti ntacyo giye ndagiye, ariko ngiye nziza ukuri. Umva se biramutse bibaye ngombwa ko hari uwakubwira uti reka gutangaza wenda ayo makuru bihagarike ukore ibindi bintu, hari byinshi byo kuvuga wenda bihari, wumva uri tayari ko wabireka? Oya bino bintu byenda kumera nk'ibi ni jambo ribi mutwihangane, niba ariko hari abari ku meza ariko niba abamutari ku meza narivuga, ibi bintu byenda kumera nk'ibirutsi. Ntago ibirutsi wabifunga, ibirutsi ntago umuntu uruka aba yifuza kuruka, ariko isesemiraza bikaba ngombwa yuko usa nk'ufunga umunwa wawe, iyo giye kufunga rero bikanga ni hahandi biraza nyine ukaruka. Ngayo nguko nibyo navugaga bijyanye n'ukuri kwanjye, nanjye mba nifuza yuko byagira ariko bikanga, nanjye mba nifuza ko nabiceceka njya nihana gahunda nkava no kuri social media abantu batewa buri wirengero, ibintu nk'ibyo buri gihe bikunze kumbaho. Hari ubwo rero wenda ndabona igihe kiri kugenda nika ntangaza ikindi kintu nashakaga nagira ngo menyesha abantu, nyabuneka mwanteye inkunga mu buryo bushoboka, ariko ubu nongeye kubasaba inkunga y'indirimbo ngomba guhimba. Iteka iyo hari ikintu kimbayeho cyangwa kinkomerekeje, terapi yanjye ijya muri music. Indirimbo rero ngiye guhimba yitwa Uwacukuye Imisarani. Iyo ndirimbo yitwa Uwacukuye Imisarani. Iyo Karasi, iyo ndirimbo ngiye ndumva ari indirimbo ivuga ngo Uwacukuye Imisarani. Ese ni ukubera iki uhisemo kuvuga uti reka mpimbe ino ndirimbo nimba kukatari ibanga? Ngiye ndumva ifite izina riteye ubwoba. Iyi ndirimbo ntabwo ari ibanga, ni ukuvuga ngo ejo bundi abantu barampamagaye, ari abantu benshi ndetse banyuranye, bambwira kuri Twitter yuko hari umugabo ariko ntibambwiye izina rye, barambwiye bati rero uwo mugabo yakuvuzeho amakuru. Uretse ko nshaka no kwiyama n'abantu bakunda kumbwira amakuru bamvuzeho rwose, nta makuru mba nkeneye njyewe, nta muntu nagize intasi. Ni ukuvuga ngo barabiremereje ikintu kibaye kuri Karasira cyose baratelefona, simbona umwanya wo kwiryamira ngo nduhuke amasaha 8 y'umuntu muzima sinzira, reka da njya kumva waburi wirengero, njya kumva Karasira bakuvuze yuko uwo rero icyo yavuze n'ikintu kinashekeje cyane, ngo kuko hari ikiganiro nabwo ntakoze uyu mwaka, nagikoze umwaka ushize kwa kundi ibiganiro bigenda bigaruka nyuma y'umwaka,
ikiganiro kiba kiragarutse kimaze kugaruka nuko uwo mugabo bambwiye bambwira yuko ikintu yanenzeho yuko ari poste nashyizeho poste yavugaga yuko ntashaka umugore w'umunyarwanda kazi kandi nkurikije n'ama umugore w'umunyarwanda kazi ngo nanabyarire mu Rwanda kandi nkurikije amateka yambayeho ni ibintu shimangira nanahagazeho nta kintu mu Rwanda nabonye kinshimisha uretse gusurvivinga gusa uwo mugabo rero namubabajije izina abo bantu nkabagira mu 10 hafi ya bose bambwiye yuko batibuka izina rye ariko bambwira yuko ngo ari umuntu ngo wacukuraga imisarani sinzi ngo uburyo yaba yarateye imbere akabakoresha Twitter ubwo rero umuntu wacukuye imisarani niwe muntu ngiye gukorera indirimbo nyaku banyakubaho mwese mudukurikiye nta kintu nari nabasaba ngo mukinyime cyane cyane aba diaspora iyo ndirimbo ndayibatuye uwacukuye imisarani ntiyatinya gucukurira imva abantu bazima uwo muntu wanyifurizaga ngo ngiyewe ngo Karasira ngo bagomba kumwirukana ngo kuko yavuze ngo iryo jambo ngo bakamwirukana ku kazi ngo kuko ngo nta burere ngo yabona yashobora gutunga nyamara uwo muntu nabajije abantu bonetse ari cyo mu muzi yo bati nyamara nawe yarezwe mu burere bw'ivangura wese ko yashobye kurera abandi bana yararerezwe mu burere bw'ivangura ngo ni umuntu ukunda gusimbagurika imitego iyo mitego icyo simutera umwaku ariko hari benshi gyewe nateye umwaku iyo mitego izaba myinshi imwe numwe kandi azaba byibonera uwo rero abantu ubwo bamwe bashaka kuba bamumenya nge ntago muzi neza gusa nzahimba indirimbo ifatiye kuri aho ngaho wa cukuye imisarani ntashobora uwacukuye imisarani ashobora no gucukura imva z'abantu bazima uwo uhawe inama na nyina akabivugira mu ruhame ashobora kuzabimenya ko ijambo rya mukuru ritinda ariko ntirihere mwaho murakoze Karasi tugana ku musozo w'iki kiganiro ngiwe hari ibyo njya nkunda wenda kumva abantu bavuga ati Karasira akora inkuru za politike kugira ngo gaba diaspora babashe kumufasha abantu batekereza gutyo nibyo se cyangwa nibyo bindi by'abantu oya diaspora sifasha diaspora na diaspora ntago bakubwira hari terime nange ubwanje kandi nyishyira no kubiganiro nanabibabwira ni babantu zashuti zanje z'abantu babikorera makarito iyo ni iterimizwi n'abantu bashakisha diaspora ntabwo ari bafite amafaranga kuruta abantu bo mu Rwanda uwashaka amafaranga yavugira bo mu Rwanda kuko mu Rwanda harimo abantu bafite amaproje bayobora baba DG baba CEO bakomeye rwose bafite amafaranga menshi pe ugereranyije rwose nk'abantu baza mu birori mu ugiye kureba ubuse ngiye ngo muri politique ni bibaye ngombwa yuko ngenda nkishyamangaza ku bantu bayobora FPL amafaranga na nabona saho nyashyira naho amafaranga gyewe ayo nkoresha gye n'amafaranga nkoresha ku mushahara wanje nta amafaranga nkeneye andi nawe imvana muri subscribe nuvuga ngo abantu iyo bakoze subscribe kuri YouTube channel yanjye YouTube channel irahemba nkuko nabandi bose bahembwa ibyo bintu mugomba kubimenya ntago ari ibintu by'ubuntu ntago ari bya kuruwa ruje cyangwa iki giye mvugira hagaragara ntago nabeshya abantu ngo ndi gukora ibintu by'ubuntu ngaye nguko rero ngibyo bya Karasira diaspora icyo nyikundira nuko iyo bandebye bari kure ikintu kivamo kingenzi ni kimwe nuko publicité zaho nk'umuntu uri muri America publicité zaho zitanga amafaranga menshi cyete niba ari byo ahubwo bashaka kuvuga ko diaspora igukurikira cyane ushobora kubona ama view ushobora kubona amafaranga menshi cyane kurusha gukurikirwa nano mu Rwanda haba ari ka publicité kamwe ka tera story gusa ka Airtel ya Karasi tugana ku musozo w'iki kiganiro hari ikintu ugenera abakunzi bawe nzi neza kufite bagukurikira kukuri mbona ese nk'icyo kintu wababwira kuri isaha nababwira bose bagakomeza gukunda ukuri mbona bakora like bakora subscribe bakora share bakayishishikariza n'abandi babamenyesha ko ifite ukuri kuziri vumbi kandi n'ibihangano byanjye byose aho byanze guca ku maradio bagiye babikumira byose igiye mbikisha kukuri mbona ari mu bihangano ari no mu makuru atyaye abandi bamwe badahabwa interview gyewe nza abadahabwa interviews gyewe ntago ntinya kujya kuzibaha mpfa kubona tari umwanzu w'igihugu kandi uri n'umwanzu w'igihugu wafashwe bibanyemerera yuko nakugiraho nakugeraho nkaguhata ibibazo kugira ngo tumenye bamwe batazagwa no muri uwo mutego mubi uwo mutego mutindi burya abantu nyabo ugomba kubana n'abari uko uvuganira nabo kuruta kubakumira no kubakekekesha kuko iyo uganira nabo ushobora no kumenya n'icyo bafushaka ukabikora neza sawa murakoze
Karasi wakoze nawe kugana natwe. Murakoze cyane. Ciao ciao, see you next time.